ndagaye nakibonye ngarara mfite amafaranga n'amafaranga kivuye kwiba banze nkireke kirenze nakibonye ngo gitsinde kizeho ntandi kureba Shimo twanjira ngiye kuvuye kureba harije nabone cyo kugereka harije guhisha ibiki Ageze ubona ari umwana bavuga ariko ababyeyi bako si iki kintu gitaye umwana ha ko nari keza fudisi akundi ubundi nahinduza na amafaranga kapfa ko gutahana so nari kigitego kibondo Chachinjie ditch angane shanye kuya abutanye mbonye ari ikimama cyiza yewe reka nje kukwirerera ubundi ababyeyi biki gihe n'amashano nje kukurera sha zamberamo umukobwa mwiza ubundi byose ni kimwe nzi ngo ni amafaranga mbonye ababyeyi batagira impuhwe bo muri ino minsi icyama nkarorera rwose ishingikiriza ku by'isi ngize kwizera papa waramutse nawe mutse mwana nzasiye kunca mu kabiri ndi kumva waramukanye indirimbo zamaganya byakugendekeye nzara wa mwana we nawe yakugezeho biranyishite arize ngo ngewe nyine ariko mwandananiwe rwose igihe nakurereye Yesu kwawe kugira mbigenze reba inzara yo muri uru rugo reba navuye no mu ishuri va mu ishuri ryo none wariguma mukagike nanjye kido ngubu nazindukiye dodoke ko byase nazindukiye ku muhanda ngo ndebe niba nabona n'umuntu
uramanikira kwenda cyo no kumufurira reba kunangura byarahagaze urashira ihanganuje kunangura no wabura kugira birigenda kandi kinombe bagihagaze kunyoko yagutaye awenye gutso umubyeyi wabyaye akana ko amunyereka kunyoko usubageze papa rero hari igitekerezo nagize shigiki kubona inzara yo muri urugo imihepfu mporamo ngaho kunangura ngaho buhingira abantu none ko nta mbaraga mfite reba nenda no gutonyoka intoki umaje gusaza ndi kugira ngo njye gushaka akazi mu mujyi ndebe ko nazajya ndakure utwo dufaranga nkakohereza nawe ukarya mwese ubu turatungwa neza si uko akazi k'iki niyo nakura mu muhanda niyo nabona akazi ko mu rugo gukora mu rugo ugiye kuba indaya ungana guco ntago ari kuba indaya kwa ariko mwana ni ugutekera mama wabuja no kubafurira none umuntu ugiye mu mujyi kazaga yarabaye indaya ntago iyo mico mibi ingenzayo nawe waba nk'abandi wa mwana waguma yewe nzaba nzikinjyanye nziko nzaba ngusize mu cyaro uri umusaza wandeze nziko nzajya gukorera amafaranga nkazajya muhereza ukarya neza sibyo none ubwo wambwira ngo ubusi mu mujyi watekera ndema ibi byawe nende wabi bazanyigisha ariko nasi ni ibintu byose umuntu aba abizi kumbonaga n'ibyo byo kwafa bihano utazi kubiteka nose ubu turabaho gute wandeka nkagenda ko oya mwana wanje nakubonye mbabaye ihanganira nga ntacu uzaba kuko wabyanga wabyemera ndanagenda reba umuntu imyaka 18 domereka gukora ku giciro cy'ijana ryari reba uriya mukobwa wa ntuzi yaragiye azazanye umwana ubu nawe uragiye ugiye kuntera agahinda koko ngenda nagenda mbese tuzaturagiye reba kurya ibidodoki bya buri munsi mu gitondo saa 6 nimugoroba noreba n'inkumi nkanjye kwambara ibirenge ubu si n'uwa musore yanireta nambaye ibirenge yewe uje urambara ibirenge kuva navuka nzuka inkweto zisa upfa kwibuka gukaraba ngiye kujya gukora ngo dufaranga ndiye korana kwigwanizo inkweto si dareba nimbara utaragura twabunyogwe kwa ntuzi abari twupfa kwambara none si akazi ko mu mujyi dore nanze gushaka umugore ngo umugore nazazana atazagutesha umutwe ugasanga naruyibutsa kugutoragura none ngushaka kuja mu mujyi ubu koko ugiye kuba indaya birarangiye oya ugiye kuba indaya ubu byari ngombwa kunyibutsa ko wantoragura oya kuko ugiye kuba indaya nimba ubwe ngo ugiye mu mujyi uziyundi nesi navuze ko amukobwa we kwaribera nzira yambyenga aranjyanayo none uramukura ndiye yaje afite inda ngiye nayo nzaza nariko ndeka ngiye reba uramukobwa wo kwa kansirita nta si yaje afite inda wandeka nkagenda mbere ubaye indaya birarangiye ndagendesheje nta kibazo kuko nawe ntushaka ureba ibyo bintu byo ngo ugiye mu mujyi byo ntabwo mbikunda ngiye nafashe umwanzuro wo kugenda ntabwo ndaguma mu cyaro nose narerewe mu cyaro nkuriye mu cyaro nzashakira no mu cyaro basi reka njye no mu mujyi n'ibyo byiza byo mu mujyi bavuga mu mujyi ugiye gushaka yonde sumbwiye ko ngiye mu kazi kaswo ariko ntimunimenya aha kugenda mama ubwo uzandanira nzafatisha amaboko abiri ikintu kuki muba mutananyurwaga ubu ngo ugiye mu mujyi oya ugiye mu mujyi ugiye gushaka yonde nzabona amafaranga mfite ubu sura mukobwa ntuza ko n'amafaranga afite ntago abagaho kuko ibyo bintu byo kuvuga ngo ugiye mu mujyi ugiye kuja mu mujyi uzana iyoni ndaba ndariyo uwo mwana uzamurerera ndanagenda uwo mwana uzamurerera ngiye kubona amafaranga mfite birandanga uzamurerera uwo mwana ngiye nta mwana nzazana umuntu ugiye mu mujyi nta kandi kazi kanabarazana ndanagenda reba ugiye kuba nk'uriya mukobwa wo kwasi ko ukwanyu kuwanyu turakariwe ku giti cye nanjye nk'abanyarwanda aha cugenda abagiriye baje baragenda umuhana avayo wa muhana ari kujayo genda mama we
rwose. Reka ningira noneho nzayigura. niko ye mukobwa ahanana none se kuba uri gushaka akazi bivuze ko waba ukamenera igipangu manu ubundi abantu nkamwe ngaho injira umbwira ikintu injira nyine arakoze none ngo ni ibiki biri kukugenza Naje gushaka akazi use nkaho uri gushaka akazi koko washobora nzi bikeya ariko ibindi nagenda ndabikora use washobora kunyuza nagerageza use wowe washobora kunyekera inkoko wowe sha wowe kwandi kukubona akazi kari hano ntabwo wagufasha mbariye rwose nkeneye akazi gusa nyine usanze nari nkeneye umukozi ariko mbere yuko mwakazi ntabwo akazi ngenda kakwemerera ugomba kumanza naguhaye ugakora sawa tugenda namukira ewe sigara vuga ukagira ducometswe ku muriro nasanze ntabisoje yanyica nimewashano uko mba nufura w'inebane ushaka kumfumiriza imyenda erega mabujana hereye kare ndikumva naniwe ariko se mukobwa uribuka ikibi umva urinegera mimara uri umuyaya uri umuboyi waje hano uje kunkorera ntabwo waje none urasubirikanye nanjye nasoni erega mabujana ntabwo nzongera kumubabare gusa nuko numvaga naniwe umva umaze kugaruka sinzi gusa ntabwo meruka kugukurura ntacyo umaze kugaruka nta soni nuko numvaga naniwe naniwe ubu sinzi imyenda nkaho ufize se mama ko wabyutse utukana habaye ndeka uyu mukozi arananiye reba kuva mu gitondo kugeza saa tanu ntabwo nakize ubundi ntatatetse reba mbabarira umbwire nawe ngo wazanye abakozi rero mana nise ubundi wazamwirukanye akoze kandi ibyo ndaza gushaka wa mushiki wanjye ndamuhamagara maje kugaga niyo mpamvu yaje ananutse amaze kubyibuha nta soni amaze kumva aho ageze nta gace kuba nakubwiye aho ni wowe wamuzanye
ego uracyahennye kanze nkwereke kinjirira umukozi wageze ahangaha uri kwigira nkaho hano ari byuka se nawe ugiye kuntekera icyayi gusa uri kubona ndajya ku ishuri nkunyweye wiki hego mawe wagira ngo ni ubwa mbere ubonye uburiri haguruka ujye guteka icyayi neza kubera icyo umenya amazi bakozi yuko ugiye kuntekera icyayi ndashaka kujya ku ishuri ntacyo kanze mana yanjye ungeze naho kuryama mu mazi ko utekera umwana wa mabuja da soje ndongera kuryamemo bwuzuyemo amazi ko ikimuga kitagaruka wayivani bagira amafaranga ndetse nashobora kuyibona naragira ahubwo neza mu rugo ujye ubona muzama kukuragira ingurube neza ukatugira ingurube ariko nayo wanayimugurira akajemusi wanze ishuri uri kunyana yimbwa karitse wazimana sinagurebaga izuba nkangera nanjye ntabwo yari ingeje ntabwo gushaka ibintu by'amafaranga ngo ndebe ukuntu nagura n'akabanza mbona byaranze none se uza mu by'ubushumba gute uba ushaka ikibanza byose si amafaranga byose ni amafaranga nanjye mbere rata ni amafaranga ntabwo nabona n'izo no nkomeze yuko bicicikana hano ubundi nabaye inshuti n'abantu bameze nk'amayibobo uri mayibobo da aho ngaho urakabije ubu se ufite kera yewe jemusi ufite aragifite uzi ko nigeze kubona afite n'ihene irane si yariye abagazi byakazishyira mu mufuka ku gatobo ko yaje mu rugo sinayo iriya ni imyenda za mama kari uko nahise mu bwati mwana we hano muzi yakwinjira muri kiriya gipangu ubwo ninde uri kuvuga ujemo weho nyine hari ndetse uhetse ugeze navuga ngo njye naje kugira imyenda ubaye hute yaje no gukora iyi siripa nayo iguze amabuye wa musenzi undi yo siripa niyo wayiba mu ugira amahirwe n'ubona aho yiba ntibamufa nose uzakora ikiyedi nose narya ariko byose bipfa kuguha amafaranga ahubwo reka mubwire kabwireza n'umuntu wawe kuziba ubona ko uriya mukozi wo mu rugo sigaye ndaryama nkamurota akaza akandara mu nzozi ameze nka marayika nkahita nsimbukira mu kirere irota n'umukobwa none ndumva noneho bina kandi mama mwangate ese ubwo uzamujyana batamushaka ubona mwana uriya mukobwa mwihorera niwe rero ariko uriya mukobwa ni na mwiza utayakomeza agafatira iwanyu mufite amafaranga mufite ibiryo ushatse kubera ko abadafite amafaranga batazabona muzumva nkubwire uyu nguyu ino somo ukuntu kabiri zimeze ntabwo n'ubu ngubu ari ukunyinginga ngo mureke njye narangije kumukura uzi ko n'ingumi zatira aho ngaho reka nkubwire ushaka wakwishakira umukobwa wo mu mujyi umukobwa nta cyaba mwana umutima wanjye umeze nk'urano wo mu cyaro nta koshye mu ubu nakubwira ngo umutima wanjye gwaruhamiye muri inenga mujabura ugaruka ushaka niho rero rwose njye mbaye ubwo cyane nuzajyana cyo kiramukunda kizagaruke mu rugo musagire n'amitari y'agakecu ahubwo rero nk'umu wawe atamushaka umuntu uzi hari inzu kandi cyangwa ariko Yvonne uri hari uramuzi njye niwe mama ngende ziriya mitungo zose bazazimusigira n'umusazi tuzabanda amaharanja ndamurongora mucika nanjye kambabwirere nanjye ntabwo akora ibyanyu ni mu bugenda mubane mukundane muzabyare mu kare igihe ikibazo mwe nta muri kucuma mama meza haranga kokura bagameza ati nk'uko kubwira rero mama we nibura mwana atamushaka ikintu cya mbere nakubwira woje mu nta nubwo mama nabimuganije umuntu gusa nabonye usa nashaka kubimenyamo gake ni Yvonne kandi buriya mama bimubwiye byabangama cyane ahubwo nje nsanzwe mbizi ko mama yanga ese ariko sayi umukobwa nyuka adashaka ugiye kumujana
kuzabaho wese mama we ko yashatse naramubwiye ngo bitamuga mwihore akomeze gukosha ahubwo uyu nguyu wamugisha inama uyu yawe sori wakunda wowe ino buriya ntabya narakunze nawe none se wowe warakunze wumva bimeze bite narakunze ariko umukobwa inyoka adashaka wakakwita umwihorera ukamureka ikibazo wowe gihari ino saniki impamvu uri kukubwira uyu ntabwo yigeze akunda uyu hari umukobwa nigeze kumuzana ngo ngamutere kugira ngo nawe arebe ko yagira urugo nk'abandi uzi ikintu cyawa ikintu buri mu mandazi jya musubira nubwo yibaga ngiraga inama nato jya musubira umva ikintu cyabaye ukambwira ariko mbabaye byaramunaniye neza iki ngiki rero yamugeze iruhande kuvuga atanyibwira uriya mukobwa ari hasi umurebe fatira urayarwubaka fatira ikintu cya mbere mukundira ntabwo cy'intege fatira neza hano yaje kunangwa amatafari nta karima azanangura yawe wanasenya urugo wa mugabo azanangura yawe wasenya urugo kubeshaho neza uriya mukobwa ngomba kubana nawe byanze bikunze niba nanganje nzamutera ni ambyarira umwana tuzatera amadase mubaje uzabyara icyana cy'igihugu none onyere n'igituku maze rero uzamugo hano rebo umva mazi yasabye ahubwo nagira ariko nyine ndikubwira ko nanjye nabona agakobwa oya ino we namurukongera naga ari inyamibwa nagacecuru uvaho ninde uzagupfira muzabaho ibyo ntabwo bibareba nje nzagenda nshaka ubuzima uyu nguyu ntuzana ntabwo nzaza nanjye ntabwo mukonye urahora wasamye urukumira umuriro uzabura abari mu mandazi y'umurage uzabona wamubonye jemu ako siyo gisanga kizamuremba reka yose ko uri muri fone unavutse iki gitabo nkagisanga hano kuki utajya ugisoma ariko se wa mwana uzi igihe twarewe dusoma bibiliya ubusa bibiliya akajambo keza nakuyeho kari mu kuva kavuga kuri mose n'abantu yajyanaga mu gihugu cyiza urabaye kimenyere wowe kuko natwe igihe twasomeye bibiliya tumaze kunanira ako wakuye hari amaguru niyicarira ubu mwambwira ko bigeze saa 9 tutararya kubera iki ntabwo tuzongera kurya saa 6 ariko wowe wabaye none se esitara ahangaha ukora iki niba tutazajya muhamagare se kuzanira ibiryo kanze murebe nawe ukubwire esa someye bibiliya twarabaye shaka maze kunanira ahubwo ushaka wabisoma bibiliya ahubwo impamvu warambiwe ntabwo ujya uryoherwa nk'uko njya ndyoherwa ngaho byimenyere bibiliya iraryoshye mama iva kuri turi tukuze nawe umfashe kugira ukuntu twakwisomera wowe shabye umuntu aranashonje ibiryo biba byanahoze ntashoboye mbese karabujijwe ubwo buraza si wowe wamuzanye ingana icyo ufite ingana kugira igitobo none se esita amaze iki hano niba adashoboye guteka ngo amaze iki se ntabwiza n'icyaha akanyosha adasonze se ntacyo mbisonze ntagiye umwanya kubana n'ingano ese ubundi ko umushyigikiye wowe ra ntabwo ari uko umushyigikira ngaho ugenda igihe n'ujya ubiteka ubizane uragira ubabafurira none mutegereje no kugira ngo abazane none tubibaze nde ubundi wowe kuki uba umushyigikiye aya namwe mujya mukabya mujye mukabana mugabanye urusaku ndi kubona yaje turi kurya ushonje mana nyagasani karibu ku meza karibu wese kadahaguruka ntabwo ushonjera nta nzara ufite wowe ntawamenya niba wariye wose akamaje yo kwihahira ye wese ko yicaye ahangaha kuva ryari uza kurira hano se mo nabonaga njye kwicara ubwo se amasahani nibyo dutwiwe umukozi wazanye mama turarira mu masorori kere hano musomera bibiri ariko se ko yigira kuri aha njye nanone uvana ko kuba kandi wa mwana we nawe umaje witwara nawe wese atari umuntu mugenzi wawe umuntu ariko najya akora ibyo ashinzwe abikore neza ese ujya ashinzwe kuzana ibyo mva mubwira esita nkubone urenga kandi ntuzatekereze no kugaruka kwicara hano
mubona urenga kabiri kangahe urira ahangaha mubona urenga kandi kanizere ko ntazabisubira Se mama mubakugiza. ngwiki Bakugiza. musanga mushobora gusangira nawe si ibyo se usikumashani Kandi muzatuma Imana ibanga ibi ntabwo ari byo mwamuri. imana ariko uzi igihe twasengeye ivana abamufitiye impuhwe wagira ngo Igihe muba mwanshaka. naho mwumva bari Kuko nawe ubwakora ubundi umutungo wanyu n'ubuzagize kandi magiye kongera ahangaha ariko ndazabirwa mukamanza nzana amazi neza aribyo tuba turi gukora ibiri byo wakoze se n'ibi ubundi yivuga kudafungura ngo wari utegereje. none ntabwo rwose nta maboko ufite ubundi ibi ni ibiryora biba ari ibyo mu cyaro ni nta nubwo ntabirya Utabe ibyo somora. Abantu benshi barahazi. ubwo se mama yatetse ko mana yanjye ko ubuzima nzarubamo ubu ntiharya imbisi ndabatekeye barariye njye no kwandurura biba ntansiko sinzi pe nzawuvamo pe nzasubire mu rugo sinaho ko biri kwara abakire mbwirize intoki buri byo biryo byanjye pe ndashonje kandi ntacyo kirambarira bana uyu muruho sinzi ibyo uzawunturira pe ko ndi kumva nyinshi Aiva ntakomeze pe Kwihangana. uzaremereye nabi uzagira intoki kugeza ryari Akundi nakubwira nyine si ibyo ugomba kumenya ko buri muntu wese mwiza aragomba kugira niyo mpamvu umusore ewe urutoto rwa mama wawe niho mushiki wawe utankunda none se Aiva wari icyo wigeraga mu mpanganye impamvu mpangayikishije iminsi myinshi by'amatekerezo ariko abana mwagiye muhaze muza gutera abantu iseseme koko niyo mpamvu nashaka kugira ngo turane no kugira ngo mutore mu tubanira ariko Aiva iyo mpamvu ushaka kunyerura mu rugo rwa mama wawe ngo ugiye kuyumvira hanze ujyanye ukora ntanyirukane Esther impamvu ujya kukubwira ni impamvu ujya gukora umutima wanjye ukiba nk'amazi amushije impamvu uvugwa n'abantu babiri niyo mpamvu n'umwana wanjye nari maze igihe nshaka kubibwira n'abaguhaye hakurya ariko ibyo bintu biri gutuma uca hirya no hino ushaka kumujyana ariko cyakora hano mwakire murahaga mugakabya ntabwo mutekongera nanjye nanjye mukabyina nanjye zo gukundana nanjye mu kazi ntabwo naje gukundana n'abana b'abakire baba ari mama nyine ndeba mu maso makano ndeba mu maso agiye guhakana biterwa n'agahinda ntabwo byashoboka gukundana nawe umwana w'umubakire ngeze umwana w'umubakire guhera uyu munsi ugiye gufata inshingano uzajya njya rukundo uzi neza ko neza ariko mama uramuzi cyangwa ntawe mama ndamuzi kuko yarandeze niba ukundi rero mbabarire byo kunkunda ngukunda Esther ubihagarike nanjye nkaba nshaka basigira.
ngaho genda ndabitekerezaho. Genda ndabitekerezaho. Mwana mubagiremo muzaguteka kurata impundu impundu akabishyira mu isafuriya bakabirya ko mwari wese hari n'ikiyiko mwamaye. I'll give an example. iki gishene ko kiri kugoba. Since the bank that I started with so bringing the last to say that this is it's because ariko nawe byawe n'ikiri. Ayo mama nari nakubuze. Ufite inkuru noneho urumirwa ariko umunwa warakurenze. Habaye iki wicaye ukumva. Inkuru ngiye kukubwira noneho uranyishyura n'amafaranga. Arambwira n'ubundi nzi ko ibyawe ari amateshwa. Uziko numvise Ivan avuga ko akunda Esther. Ariko what? Impossible. Umwana wanje umwe wenyine aho wowe ndakumenyeye ariko ndakumenyeye. Umwana wanje umwe w'umungu ndamwiyumviye yewe yari ari kubibwira nde abimubwira umunwa wawe ndakuzi n'ubundi warakurenze. Umva yamubwiriye hanze ntibambonaga narindi mu idirishya ubwo wabyumvishe nabi gusa yaje gukunda uramu meze kuriya kuko yabuze abakobwa beza usanze se yaramukunze wakora iki mu buzima nawe wacu wapfuye gutya uwawe rero apfuye cyangwa nutagira icyo ukora ubundi wamwirukanye uri kugira wumve riramva mu kanwa ndakuzi wowe ndakumenyeye ndakwizi. Ngabanyera amafaranga njye muri salo umwe nkuru yanjye wayitesheje agaciro ubwo vuga ko ari cyo wari ushaka kuvuga ukabura aho ubihera. Ari cyo nashakaga ariko n'imisatsi yanjye irashaje nashakaga kuguha iyo nkuru ahubwo wowe igihe uri kumva ushaka kuvuga usaba ikintu hano wabuze iki ni ngombwa ko umanze wabesha nyine mu bisanzwe nsanzwe nkubeshya wowe ndakumenyeye narakwibwira. Sawa wenda uzabibona kandi reka no kumva ayo mateshwa yawe gusa unyangirije mu wampaye amafaranga mwigira muri salo. Esther. Pagana mesa neza. Pagana mesa nyine kutara muri siporo. Ni ngombwa ko mwumva. Umusoro n'akana wewe uvumba amaso makuti imushire y'intoki geza abakozi bo muri iyi minsi ko mwakutse niko ubwo muri mubiki weke umva nibyo byakuzanye aha ngaha se Uteye kurufu he. nturutse yawe ubwo mwebwe muri mubiki uri mubiki n'umukozi ra weke niba ibyo usigaye wirirwamo ndabibwira mama genda ubimubwire ukwazi ngo rero urareba umukozi wo mu rugo wese amadongo wo mu rugo so waba gutereta n'abana wiki nyine rwese amadongo nyine waba gutereta n'abana ari wabona nzanye umuhungu w'ikigo wari wowe wese nyine nuko ameza nawe ubona ari ibigogi gusa bikwataka kumva ko nyine utanga ubu uyu se ni mwiza ni mwiza nyine ni mwiza here ijana ku ijana ndabibwira mama ariko kandi uzamuka nyine rwese amadongo ariko iva ubundi mbwira uba wumva ukunda Esther kubera iki kubera ko nshaka kubimenya
Ivo biragushishikaje cyane. Nyine mbwira uramukunda Esther? Uburyo nabikubwiramo ntabwo wabyumva ariko nyine ngi ko nabikubwira neza ndamukunda kurusha wowe wanabitekereza. Uba wumva mama azabyemera? Ntabwo mama bindeba kandi sinanabyitayeho cyangwa ngo cyo nuko mukunda. Cyakoze urukundo ruragwira karya rugo. Ubwo uvuze ngo Mvuze ngo karya rugo. Ivo niba unkunda nka musaza kandi ushaka kugera gukomeza kuba mu maboko iryo jambo ntuzongere kurimbwira. Sinzongere kurikubwira, hari aho mbeshye ntabwo ari karya rugo. Ivo n'undi munsi uzambabare ntuzongere kumbwira iryo jambo. Iryo jambo rinanyiciye mu tubyumva. Nigendere Wiki niba utangiye kurakara ya rwose si umukozi sari gushaka amafaranga nirwo rwego ariho azagera ku rundi nyine nirwo rwego ariho nawe nirwo rwego uriho azaruvaho amasheni ese ntabwo twahisemo aho ariko waramutse nanjye gufata amashuka yawe ngo nyafure. nibyo gusa kwihuta cyane se kwihuta ntabwo cyose tukaba tuganira amafura mu kanya. ubuzima mama nsanzemo hano navuga ngo mbese mama sindi bumubwira ko ari njye wari ugushaka noneho yanyica ntacyo ari bugutwara ariko ngwino ngaho mbwira ngende bimeze neza neza ariko kuba ukunda kumbwira ngo naramutse njyewe ntabwo mba nibutse kubikubwira. siko ngusanze mu cyumba cyawe ngiye kukuvugisha ariko ndi kubona umaze kwiyakira usigaye umeze neza nta kintu ababyeyi banjye bakigutwaye. erega muhungu ubuzima bwose umuntu agomba kubumenyera ntabwo umuntu yamenyera ubuzima bumwe gusa ariko usigaye wizera ko ngukunda noneho. mbibona ni byiza none sigaye nyine mu mwanya kubera mama se ubwo mama wasanga twicaranye gutya no mu cyumba cyawe nese hari ibyadaye nicada bavuga ko nari ndi kukurebera amashuka ntabwo yamereza ngende nyaguhereza ugende wayashyikiye ngaho uretse urumva nta mwana uretse mani mba ngukumbuye byibure mbese nawe twirirwana ese kwirirwana turaganira none sigaye by'ibinzanye wahita nkabikora ngendera wowe ukunda kumbwira ngo tuba twirirwana ubona ukuntu iyo mama ari hanze uba wirakaje ubu nabona akanya ko kuganira nawe uriya mama wawe nunansanze hanze arantutse reka nansange mu cyumba cyawe mu gihe uri kubona umukunzi wawe ugomba gutuza ka pasi iminota y'umuntu utuje aya mashuka hari igihe ntanayifurira ibintu nyine byafata bikangiye kwiyafura ntacyo yose umwana mukunda ajya umusubira mu cyaro noneho n'amahanga nawe akananyiriza gutekereza ngo yitandukanye amafaranga wanyuranye ntabwo nasubira mu cyaro n'amafaranga muzehe yanyica se muko igihe mama yavugiye ko atagushaka ntabwo wumva nta matwi ugira. ndagenda nsibonanye ndaje umuzanira ibyantu byawe ugenda ntabwo tugushaka kuki mutumva. nta kibazo shyira ibyantu byawe genda uve hano. Biramwe ndashaka ko ntekera umuriro. ubwoko butarakunda kumenya guteka Uze ucyakira untekera umuriro. Hari ibintu.
cyo kubanza ugira umwanda muko bipa niheruka mu mazi. Akajya kuruka nikoma ako n'ubundi ibyo ntabwo bindeba. No quase. Esse cara é o esse tá fundonga ho usengutu. Acho vai tomar, Nimwe mutoni yatangiye. Karibu nimwice. Ese ajya kungura amata mu mugi. nta kibazo. None se mbafitiye akazi rero. Icyambere uvuga we uvuga ubanga. Kandi ako kazi umva sugura kiriya gikobwa iki cyaje kukavuga kiriya ni igikozi cyanje kandi ngo umuhungu wanje yaragikunze rero nkamushaka umwana wanje akundana n'abakozi rero ndagira ngo uriya mukobwa muzamufate. Ikibazo ufite ni ikihe ubundi uvuga? Ikibazo mfite nyine nje ni ukugira ngo uriya mukobwa muzamushimute mwamwica mwamugira ute nimwe muzi ibyo muzamumara. Ushaka kakwapfa, ushaka kamugara, ushaka kakubitwa. Umva icyiza nuko mwamwica kuko nawe nshaka kugira ngo umwana wanje uzongera aboneka ari agakobwa tumwica uruherutse. Ibyo ni ibyanya ko nakazi kanyu nari ngombwa Kuraho igihanga cyangwa ukubita. Umva ibyo nakazi kanyu nje icyo nshaka nuko apfa nta bindi. Cyambere ni kashi rero. Amafaranga se amafaranga ntari cyo kibazo nkayo umuntu uri kumamagara neza. Amafaranga ntago ari cyo kibazo hano kwa Rosine amafaranga ubwo mushaka ngaho. Ufite ngaho. Nje uza amafaranga ngiye kubaha ndabaha miliyoni. Miliyoni imwe kwica. Ni koko turatujye kwica. None se hari ubwaka oya mugaba ntabwo akozera akazi gakuze n'akazi gagoye. None se ubwo ntabwo byashoboka ubwo faranga uri gutangane buke. nyine mubwire mushaka ngaho. Ibyo nyine kwica imbogo iyo miliyoni baranayirenze. Kandi wumve ko ajya kuyihiga hehe mu shyamba. Nuza mutoni yabarangiye asiko muri abantu kandi nanje. Ibyo nibyo niberamo gusa. Ngaho rero nanje mu muri akazi kandi ikibazo nari yo mafaranga. Ubundi mushaka ngaho. Miliyoni 5. What? Miliyoni 5. 5. Kuko sara abantu 10 muzaba mugiye kwica.
rero ndi kumva nta kibazo ufite. Kumva nta kibazo. umva nyine babwire nje mureka kugendana ba miliyoni 2 none se basi nje mumbwire mushaka ngaho eshanu ubwo koko mwe ntabwo umwana ugabana enye urazitanga. Yes ubwo koko ko nzaza ndabahiye n'ibindi biraka byinshi koko mwangwana aho Iki kigore ndi kubona kiri kudabangamana ntabwo kiza amaraso y'umuntu. nukuri pe mumbabarire basi mumbwira yanyuma mutaranarengaho nje nuko warungana nukuri rwose mumbabarire basi mbwire mugabanye kupe eshatu Kandi ubwo niba atari kubyumva neza nk'umuntu yanakwigendera. uko kababaga Uyobe weshe eshatu rero biratanga okay icyo nshaka nje nuko muhora nakazi neza nta kibazo eshatu niba ndazemeye byemeye wenda sawa kandi nabwo ni make uyobe weshe ukuntu ukuntu yaradukozeho. nje ako ni akazi kanyu nimo mukora neza mukamukemura neza Ibyo nibyo turimo. nzabongera Wewe ugoza na avance aho ngaho. zamura amafaranga nta kibazo nyine kanze ndeba bashite mbashimire nawe Singo kigiye kumutsa. n'akazi Kigire vuba. Suguhita tu uretse nzakora foto aha nabura nigunga habaye siwe wanyoheje niwe wanyoheje utuma ndyamana nawe none se ikibazo kiri kwa muganga ikibazo gihari nuko ntwite uratwite ese hari ikibazo kibirimo ngenda ikibazo ahantu herekeza ihindagurika ry'ahantu waretse se tukibanda tukabanira aho ngaho hasi twaye se kinanze uri kubona zaraguze naho mama wawe yandwika icyo nigeze reka twibanire n'ibyo ngibyo bivuga nose urabona biragiye mama wawe yandwisha pe reka twibanire nta kibazo Esther niba tujya mu nzu bagutuze dutekereze ikintu ari mu kibuye n'icyara ahandi ariko ntukomeze umuhangane twakuva mu cyumukiro urabona bigira ikibazo ntabwo ntazabona hano umusambye nkuzane n'ikindi gikiko ndi kubona bwije ngiye kwigarukira burije kubona uruhara naco rero ibigambo cyangwa kivuga simba no kubyumva neza ese ubu wambwira ngo ubundi ko muri uru rwatuje nta muntu urimo Ivo ugera hano tuvugane Ivo ntabwo bimeze nk'ibisanzwe bimeze nk'ibisanzwe ubundi ese yagiye ko nawe uri kubona ko nari ngatangaye hari n'ikindi ugiye kumbaza none se ingenda mushinzwe mbaza akarya singe wenda ingenzi yazo namubajije ngo Esther yagiye ntabwo mbwira ko niba mwamutumye cyangwa se mutaramutumye ubu se byari ngombwa ko ari ibyo ngibyo mbaza nabikubaza ko ntiwagiraga mu mubazi bamutumye mama yamutumye ese ugiye mu mutumye cy'umuhangayikiye nanjye nagiye nkatinda wambaririza akubaririza ntabwo mbizi rero mama yamutumye My plea goes to institutions that earn a lot. Let more loans be offered so long as paying back. ishyano ariko naguhaye igisubizo cyo kuzigira nk'abantu Job and you're earning more. wese ntabwo ari mu muhango You're aho urakarya ukundana na karyasi genda ubaze Ivo financing they explain sinakwemye kujya uvuga Esther ngo karyasi to search is hard to get. genda umubaze mama ni karyasi n'undi munsi ntukajya uvuga ngo karyasi aho mbeshya ni he ni karyasi ese ubundi igisobanuro cya karyasi ni iki rya rugo
We are barely meeting the demand very, very high. We will increase our windows and I understand with secondary schools and with local we normally do things like road shows, for example. Yes. Will be kandi mbikubwira Burahazi. showcase the kind of opportunities. uranyumva I bivuga like that. Burahazi. So it goes. I'm Maybe gonna when we go from here, I know we make some commitments in terms of updating the information and also the message. we've touched on this every day uririmba the role of ukajya employers and ubundi of the private buntu sector is critical. utari bwabwibone mama yavuze As making sure Yese ubona nsa n'akarya ruguru. toka right? ntuzongere kuvuga Trends are that people will feel taking advantage. Nicare kuri kariya kadeyi. Reka cara ni ukugenda ni ukwirirwa mu rugo njyenyine. Ubu nta n'umwana natuma amazi hari ibyana biri kubungira. Hano nje kuzana n'amazi da. mwana byihorera abizi ririya joro ejo bundi twari twaraye uriya nanjye sinzi ukuntu agatotsi kanyibye none se ubwo tugiye kwishyura amafaranga yanjye bakayanyuma wayanyishyura ese nawe yakwishyura nawe byakubaho nawe uzaza urazana ibintu by'ubwana mu kazi nawe wese ko yari yagiye we ko wari wagiye ko nari nagiye wari uzamura kimwe nawe reba ahantu twitwa muryamishije muri borodire sibyo ninashizeho n'ibuye sinzi ukuntu nanjye mwana agatotsi kamfashe none ubwo twangira iki ikize ubu ngubu icyo nzi cyo niba atari polisi yamujyanye ashobora kuba wenda yahungiye n'ahandi hantu ahubwo twagenda mu maguru mashya tukajya kureba kiriya kigoye kikaduha ari amafaranga rwa rukobwa rutari rwahagera kuko ari rwo rwaba rwacitse rugahita rukomeza mu rugo yabaye nyine ubukene reka tugende yamusaba tugenda hakiri kare Waye iki? Kanakumire koko. zibimbayeho Baye iki? bana we Ahubwo si wambwira ngo bunyogwe nari nakuguriye wazitaye. mva mabuja kisa barushimuse bashimuse Bagushimutiye iki? reba imyenda inkweto byose nabitaye Ibi ntandi kubyumva ubwo bigenze bite? abo yabyihoreresha ntabwo ubizi ndabashyize nje ndi kwirukana no kureba inyuma Ego mwene ntuza. Bari bagushimuse ahubwo si. tugiye Nari ngiye kuzana amazi. bari banyije Cicara hama. Icara umanza uruhuka. Ibyo by'umuntu akamenya. Oya. Ubusi wambwira ngo koko. Esther. Uko kuvuye nta n'amafaranga baguhaye. ntabwo bire amafaranga niyo mbanza Ariko mwokagira imana. Nabo barashimusi bose bajemo gute? umuntu ari gutaha yambaye ibirenge umwe ngo amafaranga Yewe, reka nkarabe.
ukarabuje ko nje ngomba kujayo uwo mugore akambwira impamvu atagomba kukwishyura amafaranga. Amezi 3 nta n'icyo namaye. Amezi 3 rwose ubura amafaranga. Dore ndukweto naguze. Bunyogwe nakuguriye nazo warazitaye. Ukuntu nemve gufata n'icupa kwa Jambari ngo uzayazira uyishirire rimwe. Wiki? Ariko pa kubizi nakora amafaranga. Oya reka nze ngarabuje kunyereka uwo mugore. Aha, ubwo ugiye kunyenturiza mu mujyi banyishimuti. Reka ngarabe unyereka uwo mugore. Cokaravuze tugeye. Aha, ubanza hano harayaguhadana, ubona abanza arakugirira inkoko umusaza. Uwo muntu arambwira ngo ayo manuza y'amafaranga impamvu Ubanza harayaguhaga karaba mva. muri sindakaraba oya naraye nkarabye. Cyangwa kanze. Ndego tumesa no kumera. Ndego two tumesa. Kuko nta wambwira ngo amezi 3 mburemo n'icupa. Ariko pa ngo kubizi nakora amafaranga nkakwi. Utumese kuko nayo nsizaza zwagiye he. Ubwimbe bazayajanye nambizi. Mwe dupfe kugenda. Ayo bitanga. Ndabasaza barisiga. Kuko mbaye wanje. Naga basaza bisiga gagupfe kugenda. Oya. Pa wowe uracari mu. Oya soka gera tugenda. Kagenda kuransanze. Ikibasa canje. Ndabibaza urukwinda warambara ibase ikibazo bashanyura bakuzira kuronde. Uwo muntu wambwira ngo akwambuye akwambuye Uti wambwira ngo urakora uri muri gikamba cijana Kino tugende ibyo by'ibikambura burabivuga umuntu bamwambuye ufunguza ntarwo fashe ntarwo mfashe bane burukingiranije uyingufu urabona cyangwa tugende Power uretse Sha mana yanjye wasuka gende ibi byarabyirwaga nasanga bigeze kirahambana hari ikintu gisigaye Mwebwe ko mwinjira nkaho muri uru rugo hari uwabahaye kare. Ese iki ni igice uzanye muri uru rugo kumbona ntazi n'isura y'ukuntu. erega ibona nipaka Hanyuma se ko wari waragiye nta n'umuntu ukwirukanye ugarutse gukora iki? Cyakora twagize n'amahirwe ugenda utatwiba. Wiki? yukariyo Iyo akwirukana? yukariyo Yego. mubwira ko ari kumushaka Sawa, guma aho mubwire. si urabona ko ndikubona bakwambuye bagatabuje ariko mwokagira ni ukubona ngo bari mu nzu nziza azavuga si Mama arahuze mu musaza. kunyere gasa kagiye kagiye Yesu birabicucu nahaye kazi ntanengusha ubukoko mana kuko birabigoryi nabihaye amafaranga yaje none kazi Yesu bose
wabugarutse ndakwirenza Pawe kuri kungurura kugurye kunjyana batanyishuye. urani wagere nyoko buje Urani we mabu. Urani we mabu. ariko mwokagera imana urani we nyoko Iki? Bishoboka bite? niba nibuka neza nibuka kuko ari wowe gutaye nari mbona Nibina nkorera wajyanye ambasaderi wa shitani ku isi ntabwo muzi uraba mubonye hariya. yewe nimba ari wowe nyoko kanamba Kabu nabyifata. anyereza urani we nyoko kuko Ntabwo bishoboka. ihangane Ntabwo bishoboka. ihangane wagezanye ku yugisimba uretse ubwo vuba twitaye urani we nyoko da wewe kwirirwa ukurirana ibyo bwenge Ntabwo byashoboka pe n'ubugome bwose nkorera. uzabuze wiki mwana Baho. mureke ngamutuze uzako Bana kwambere mama wewe. inyoko Ubugome wankoreye wewe. mwana ibiki muzaba kubeshe tukurukumera wowe mutaha oya ntabwo nabyumva Ntabwo wambere mama ndeka nigendera. oya ni wowe wakuzungana gutya mbabarira n'ukuri rwose mbabarira mwana kuko ibi ni ibiki naba narakoze mbabarira rwose mwana wanjye Ntabwo wambere oya mbabarira ntabwo nakumva njya kwishyura umva mureke umwana abanze mbabwire oya muzaba umva mwana wawe uyu ni nyoko byanga byakunda ushaka umubare ahubwo guca mumaze urataha cyangwa urasigara Pakubizi kwa mcharo kuko wali nangu kunyamisha ya faranga. uwo ni nyoko ubwo nje kanigende nugira nuhindura uransanga mu rugo Bana kibazo. ariko wa mubyeyi uri umugome Ntabwo wambere umubyeyi. Ntabwo ugiye nakorera mba. oya ntabwo nakwizera njya kwishyura umwana wanjye Ubugome bwose wankoreraga. nukuri rwose mbabarira mbabarira rwose ndakwishyurira nukuri mbabarira basi mbabarira nukuri ntabwo bizongera Wandekura wandekura. oya rwose wenda nkurira ibyo ushaka Babarya ntabwo wambere umubyeyi wowe n'ubugome bwose wankorera. ariko kumana